Amazina yanjye nitwa Kimani Duhaye Dieudonné mu kwezi kwa munani umwaka ushize nibwo Kimani Duhaye Dieudonné uhagarariye abafite ubumuga bw'uruhu mu Rwanda yagaragarije umukuru w'igihugu ko abafite ubwo bumuga bagorwa cyane no kubona amavuta arinda uruhu kubera ikiguzi cyayo hari mu biganiro umukuru w'igihugu yagiranye n'urubyiruko rw'abanyamwuga Meet the President. Ayo mavuta kubijyanye n'amategeko twishimiye intambwe yatewe uko bavuga uko igikoresho cyose kigiye gufasha abantu bafite ubumuga bw'uruhu kinjira nta misoro ariko kubera amavuta afite propriété ebyiri ya mbere yo kugira abantu beza n'abantu badafite ubumuga bw'uruhu bashobora kuyakoresha ya kabiri yo kurinda izuba cyane cyane ku bantu bafite ubumuga bw'uruhu ayo mavuta yinjira asoze bigatuma agera mu gihugu ahenze twebwe icyifuzo cyacu nuko amavuta arinda abantu bafite ubumuga bw'uruhu yaboneka mu gihugu kandi ku giciro kiri affordable byibura wenda buri munyamuryango akaba yabasha kwigurira kuri mutuelle de santé umukuru w'igihugu icyo gihe yasabye ko icyo kibazo cyashakirwa umuti kandi byihuse ndemeranya nawe kandi bigomba gukorwa nta mpamvu yo kubitindaho bakwiye no kujyaho uburyo bw'umwihariko bwo kubyorohereza ahubwo abafite ubwo bumuga mu buryo rusange inama y'igihugu y'abafite ubumuga igaragaza ko ibikoresho byose byinjira mu gihugu bije gufasha abafite ubumuga byasonewe imisoro kugira ngo bigere kuba bigenewe bidahenze ariko ngo ibi ntibyakorwaga uko bikwiye Emmanuel Ndayisaba ni umunyamabanga nshingwa bikorwa w'inama y'igihugu y'abafite ubumuga ikibazo cyabagaho cyari gihari nuko nibyazaga ntago Minecofin yabashaga cyangwa Rwanda Revenue Authority ntiyabashaga kumenya ngo ese ibi koko bigenewe abafite ubumuga niyo mpamvu rubatsoje ko dukora urutonde rwabyo muri rusange tukarubashyikiriza hanyuma bakazarusohora bigasohoka mu itegeko kugira ngo bijye bisonerwa aho biciye hose umukozi wa gasutamo abashe guhita bimenya icyo nicyo twakoze twabishyikirije minisiteri ibishinzwe kandi barimo barabyigaho by'umwihariko nyuma yaho ikibazo cy'amavuta ari uruhu rw'abafite ubumuga kigereye ku mukuru w'igihugu inama y'igihugu y'abafite ubumuga igaragaza ko inzego zose bireba zatangiye gukorana ku buryo ngumwaka uzarangira ubusabe bwabo bwarashyizwe mu bikorwa Emmanuel Ndayisaba nanone kugira ngo kiriya cy'abafite ubumuga rwo byogeye kugira vuba cyane cyane ubwo umukuru w'igihugu yakivuzeho mbese bizana dufasha n'ibindi babyigire hamwe ariko cyo mbona byanze bikunze kuko turimo turabikoranaho yaba RSSB yaba ndetse na RBC cyangwa cyo gishinzwe ubuzima bivuze ngo rero ibyo biri mu nzira nizera ko bidashobora kurenza umwaka ntago wageramo kubera amavuta arinda uruhu kuba afite ubumuga bw'uruhu kubera ikiguzi kiri hejuru ngo byatumaga bagerwaho n'ingaruka zo kurwara indwara zirimo n'izikomeye nka kanseri y'uruhu kubona aya mavuta ku buryo bworoshye ngo bazabifata nk'igikorwa gikomeye kirengera ubuzima bwabo igihe bizaba byatangiye gushyirwa mu bikorwa Tito Dusabirema Flash TV.